umujyanama ndumva nibeshya hari iyo ndugu baza kumunganira ababyiruka ariko ntubahiriza ibyo yitwaga gutyo noneho muzazijugunye kuri baba babwira ngo nizapora ndazimunagira ndagumbura ndagirurira bisi turagenda kugira ngo tuve hano kuri gereza ya Kigali tugere Nyabugogo twakoze nk'amasaha hafi abiri kubera harimo abasirikare b'abakongomani nta modoka itambuka nimwe ariko utuntu turahatamba tugeze ku giti cy'inyoni umushoferi aravuga ngo mazuta afite ntabwo ihagije cyane ku buryo yagera mu Ruhengeri ubwo twamanutse twubitse umutwe tumeze gutya dufashe tureba hasi abasirikare urumva batukontoraga harimo babiri cyangwa batatu umwe akari kumwisho undi ari hagati undi ari harya ku muryango binjira bareba ku buryo weguraga umutwe akagukubita ikibuno cy'imbunda mu mutwe cyangwa kugikananga tugeze Nyabugogo tugeze aho ngaho nibwo twatangiye kubara umwajya kuba ariho yari inzira iby'iwacu iby'iwacu turabara kuri Nyabarongo harageraga kigasakuza ku iteme twambutse Nyabarongo turagenda tugeze igitaramo imodoka zijya kuri gereza zigeze kuri gereza dusanga bafunze izinjiye zinjiye nta mwanya dusigaranyemo haruzuye batimo batware watuyoboye wari yobibyo ariko wabajyana muri kigo cya gisirikare arepfo abo ngo tukabibyo bakabyicira hariya hasi n'ubu hageze hari dodani kukiriza iki gitarama iyo urebye ku kaboko k'iburyo mu ishyamba ryari ubona hari ahantu hari umuhoro hasi hasi iyo winjiraga mu kigo cy'abasirikare uko mu rwego hari n'igikombe kinini cyane ariko aho nitwagiye kuko nta bantu bari bakiye ntabwo bashobora kutwica twese kuko twari bisi eshatu kandi twari nk'abantu magana angahe batigereza iri hafi ni iyihe batigereza iri hafi n'isigaye i Nyanza i Butare ku Gikongoro cyangwa uguye na za Kibuye kuma turi igitarama bashobora kutujyana ku Kibuye ariko bati ubwo hafi ari i Nyanza tujya i Nyanza ndumva twavuye i Kigali mu masaha moya twageze i Nyanza saa cyenda n'igice ariko dusanga mwabavandimwe batwiteguye kwerikwere batwiteguye wavugaga umusuruvi wa mbere aba agahagaze ku muryango wa bisi undi ahagaze aha n'imihini n'imihini bagukubita hano kuri karafikire uko wasohokaga baragukubitaga uwiteka yankoreye ibikomeye mu guhaguruka ndetse kiva gato ngo uretse kugenda umwana w'umusore yari asize nsuna ntagara gutya ndiyorosha anca anciyeho baramukubise urutugu rugutya agwa hasi imbere yanjye umujida shefu witwaga Mugiraneza uyoboye gereza aravuga ngo ntimusubire kugira umuntu mukubitira waba nta dosiye zabo dufite ariko ubwo abantu barakubiswe mu byumve muri ubwo buryo twinjije muri gereza usanga n'abanyururu batwiteguye turi hagati mu kibuga turyamye tubwicayemo kerera baradusohora njyewe rero kubera umunaniro n'ububare nari mfite n'abankigera ku isima ndasinzira rwose saa mbiri za mu gitondo abandi basohotse kare nari nakangutse mbona abantu bankoze uruziga biro bambaye imyenda ntazengera ibyo ndabyuka nicara n'ubuye amaso mbona umugabo witwa Gasana muhamagaye Gasana simvugana n'inyenzi yari umuntu w'iwacu yambere umwe yarimo wanyigishaga itwe yatwigishaga indirimbo n'ababyeyi bari inshuti z'umuryango wanjye we yari afungiye ikindi cyaha yari kontaro yakomere nyabisindukire kugira ngo mu kanya baravuga ngo inyenzi irakangutse banshyana hanze banjyana n'abandi bari baradusaka amafaranga twari dufite cyangwa ikindi kintu cyose afite cyakora kuko tutari muri porogaramu yabo yo kubaho kandi abantu bigaragara ko bashonje abari bafite amafaranga twese barayatwambuye batumiza leteri ya Nyanza izana amata bazana n'abantu bafite buranjira aho ngaho bazana imigati noneho bayaguramo amata bayaguramo n'imigati ariko batagufurushije bavuga ngo rufite aya ukavuga uti bari bayatwambuye niba ufite ibihumbi bibiri ukagurira n'abandi uwo munsi ucaho bigeze n'ijoro nimugoroba baraducaguramo abantu 20 badusubiza mu kigo badushyira muri kasho baradufungira ubuzima bwa gereza buratangiye haza kubaho komisiyo leta yari yashyizeho ishinzwe gufungura abantu yari igizwe n'abakonse b'umujyi wa Kigali bazana aho twari turi muri gereza birumvikana noneho abakonse bagahagarara ku murongo buri muntu wese agahaguruka akajya ku murongo w'umukonse yewe abona ubwo ariko ibyo byakozwe ku bari batuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge genje ku murongo imbere y'umukonse witwa Biyombya Ngoro Michel yaratuye ari Munyakabanda yari umututsi niwe mututsi wari urimo wenyine
atutuye hehe ndamubwira aranyihaka ati sinkuzi ku ruhande rumwe naramwumvise ariko yaranzi kuko nubaka nubwo nubaga bitemewe yaje kunsenyera ubwe yari twaribonaniye amaso ku maso abanguri bansenyere mbaha amafaranga ntibansenyera aragenda umva yaranzi ariko aranyihakana noneho konseye karushara wayoboraga umurenge wa Kimisagara ararakara arababara arabwe ati mwabagabo mutwaje kurenganura abantu uyu mugabo ntimumuzi hamagara mbyariye wayoboraga Nyarugenge ati amuri Karekezi bari muri komisiyo y'abakonseye batanu harimo konseye amuri Karekezi wa Biryogo mbyariye wa Nyarugenge undi witwaga akabitaga Pepe Kareka ariho ku gitega karagabo kagufiya n'uwo kamashara na nundi we unyamirambo twaga niba risezibera ariko ati n'umugabo ntimumuzi amuri Karekezi yamfataga nk'umwana wari konsoye ibyo najyaga ngiye mu rugo kuko yari afite restaurant kuri restaurant iri imbere y'inkuru nziza yitwaga restaurant moderne niho twajyaga tujya kuri yari afite muri umuntu yitwaga Mohamed yari afite yitwaga bari inshuti zanjye barankundaga ariko we aravuga ati si umuturage wanjye ariko ndamuzi byari hatu uyu nguyu akorera kwa Fataki ndamuzi ariko ntabwo acumbitse iwacu noneho kamashara avuga ati tubarenganure kuko kubera ko ntacyo bashobora gukora bavuga ati turamuzi yaduhaye amafaranga y'akarere ejo bundi yaduhaye imisoro ubwo birarangira ako kanya kimara kuvuga gutyo majoro Munyakazi arahaguruka ati turanywe imyenda nkuramo ishati yari nambaye ishati ya gereza noneho antera umugeri ku kaguru avuga ngo uyambaye bote ngo ntimubureba sinzi niba ari nkuvere bya ati ni ya bote yari icyo yarakebeje ahita afata akagakoni k'aba ofisiye akamanura ku rutugu rwanjye ngo nimure ngo no mu mugongo uyu ni umugozi w'imbunda avuze gutyo nta kindi kindi uwari kuri iyo komisiyo yari procureur general Nkubito Jean Marie Vianney ntacyo yashoboraga kuvuga ko nta jambo yari afite rwose kandi yarashyizweho n'itegeko icyakurikiyeho ni iki ubwo twagiye ku ruhande nta cyumweru cyashize abantu batwari twarana dufite inzu turi abantu 330 bose bavuyemo dusigara turi nk'abantu 5 byensuri twasanze n'abandi Nyanza abarimu bacu nabo baza kugenda bafungura turafungwa bimeze 6 ubwo nakoreye twakorerwa gatortire idasanzwe nari mfungwa n'umuhungu witwa Rutagengwa harimo Rugero harimo Rutagengwa abantu yitwa Baru twari nk'abangahe noneho uwo musirikare yakwinjira agafata imbunda akayishyira mu gutwi ngo Rugero ngo hano harimo isasu ryawe ndaritegereje uwitwa Rutagengwa bakamushinja ko ngo yatwaye imodoka ebyiri icyarimwe imwe ikurura undi kuntu ivatiri zikururana zijyanye i Burundi ntibishoboka n'ibintu bahimbaga ariko njyewe mu by'ukuri dosiye nari mfite nari riyoto nafatiwe ku rugamba ku ijoro ry'uwakarindwi rishyirwa munani nabasobanurira ko ku ijoro ry'uwakarindwi bamushyirwa munani ubwo twinjiye muri gereza bati nta jambo ufite bibaho ngaho twasomerwaga misa umupadiri wadusobanuriraga misa yari diregiteri wa Kristu Ruwa yari umupadiri w'umugome cyane ngira ngo yaranafashwe ajya arusha ariko izo kuba bavuga ko nta bimenyetso byari bihari kandi muri Kristu Ruwa hari hashyinguye abantu benshi ari abakozi yicishije nza kuririmba indirimbo by'ibisabisho cya gisabisho bavuga ngo tubisabe Imana nza kukirimo gusabiramo abantu bafunzwe bazira ko ari ibyitso by'inkotanyi byitwa ibyitso by'inkotanyi banza nanjye nari narigereje aho hari ariko numvaga ari ugusabira ko abantu ari abafunzwe bazira numva ko nta cyaha nishinjaga ndagitera padiri ahagarika misa hafi n'iminota ingana aranyitegereza arafikise byarandeba tukirangira diregiteri wa gereza ngo misa nirangira ngo uyu mukororwa mumuzanire bamuhe penitensiya misa irakomeza misa irarangira njya kwitaba penitensiya muri penitensiya ngiye kugira ngo padiri ampe penitensiya yaranyitegereje abwira diregiteri ngo mumushyire muri kasho k'amezi 2 gutyo ntacyo diregiteri yigeze avuga kindi sinzi umupadiri niba hari ranka yindi yari afite ariko kuba yari abiziranye ubugome bwabo bose ntikigiye muri gereza tubaho tuza gufungurwa amezi 6 ashize ubwo muri gereza nahigiye nahumviye byinshi abapfuye abariho n'iki ndafungurwa ndataha banyuma ibyangombwa byo kugaruka i Kigali ariko ndavuga ngo nimusubize muri gereza ajye nta wundi mfite nsanga hanze nubwo ari iwacu ariko baza kubinyemerera nzara n'imodoka ya Croix-Rouge ujugunye iwanjye 91 ubuzima burakomeza 92 ubuzima burakomeza bubi amashyaka aravuka tuyajyamo pe tuyajyamo
twihisha muri PR reka mvuge gutyo umurezi bizimo twi kuko niho umuntu umvaga ahumeka sinashobora kujya muri premier hutu byari rya premier hutu kuko ibyo bakoreye data ndabizi sinashobora numvaga aho ngomba kwibona aho mbona mu bene wacu batutsi kuko twitwaga batutsi kandi ndiyemera jewe ndavuga ndajya muri PR tujyamo turizi turumva turanyuzwe ariko nabo witwa ndibuka wari president waryo Maître Mbonampeka hari mitingi yabaye Nyanza tugeze mu by'Imana imodoka ye yarafite Renault 21 cyangwa 12 Renault ipfumuka ipine ipfumutse ipine yari kumwe na namabyayo tugitubura yari president tujya kuyiterura nk'umuntu uvuga Nyanza nari meze neza ngomba kujya no kwakira abaperi twavanye Kigali hari natumiye bomura mugore aravuga ngo ngo mwikwirwa muterije iki muzo nsoresore z'abatutsi zarayiterura ayo magambo narayumviye mu matwi yanjye nsoresore z'abatutsi zarayiterura numva akavuza ahantu ku mutima ariko turayiterura kuko ibitukuramo ipine bashyiramo indi turanyaruka tujya Nyanza nitingira akorwa turagaruka 93 ubwo urugenda nihuta urugamba uko twarayakurikiraga kuri radio muhabura hano twakoreraga umuryango ntabwo babisha kuko nta mpamvu yo kutabivuga twarabakada dukora mu buryo bwihisha ariko tukabikora ibyo tugomba gukora tukabikora ibyo mbese buri wese agakora mu bushobozi bwe waba warabiherewe uburenganzira cyangwa se barabigu ariko wumva ko ari cyo ugomba gukora kugira ngo nawe wumve umusanzu wawe utanze icyifuzo cyari cyacu twese twari kujya ku rugamba ariko ntabwo byari gukunda ko tujya ku rugamba twese icyo igihe kiragera rero nibwa ko naje kujya agere rwose igihe ubwanjye n'abandi benshi twagiye ku murindi gusura inkotanyi igihe hari habaye sosiyete duciye hano ishorongi tugeze hariya hejuru ishorongi tuhasanga abafaransa n'abajandarume bati mugiye hehe tujye twe tumaze kubonana na Karenzi Karake n'uwitwa Filiberi na Leti Birasa bari muri Meridiye tuti tuzajyayo n'abandi benshi tugeze hariya ishorongi baradufata badufashe bati mugiye hehe kare kumwe n'umugabo w'inshuti wari inshuti yanjye wakoraga muri Pinida yaratuye ku kivugiza kumwe yaratuye ku kivugiza ariko agagangiye yakoraga muri Pinida yari yambaye ikoti rya kashipusiye none twebwe turavuga ngo twari dufitemo amakazi abiri ya fanta turavuga ngo tugiye gusaba umugeni reflex yatujemo bavuga ngo tugiye kwa Kanyandekwe Saidi yari umugabo w'umucuruzi w'umukigo mu Ruhengeri bati muramuzana bati turamuzana hari bati nimukomeze ubu turajya no tugeze kuri Nyirangarama turakomeza iyo twagera mu tuza kugaruka kantana za kubimenya kantana kubera ko ari umufana wa Rayon Sports yaranzi ari mfite isaha nizeye kwivuga ari mfite isaha nafunzwe nambaye isaha ifite umukobwa w'ubururu n'umweru yari yaramvaniye muri Congo Brazzaville Rayon Sports igeze kujya gukinayo ajyayo arayinzanira arayimeri ifite yanjye nuko ariko akajya yirirwa turirimba kuri radio kuko turi inkota n'ibindi bintu byose 93 rero twari twaragiye ku murindi nk'abandi hari fundraising habaye turayitabira bagendaga bicaza abantu ahantu baturutse bavuye i Burundi bavuye i Buganda bavuye mu Bubiligi mu Bufaransa igihe hari kwiyunga mu banyamuryango bagiye baturuka twebwe rero twicaye ahantu handitse ngo u Rwanda Murundi byari umunyenga twumvaga ari umunyenga tubona na nyakubahwa perezida wa repubulika yaraturamutsa uyu munsi icyo gihe yari uyoboye umuryango Kanyarengwe niwe yari perezida w'icyama ufite n'ifoto rwose izo foto ndazifite mara turarayo turishima tugaruka i Kigali bati muratashye i Kigali mu Rwanda tugiye i Kigali mu Rwanda mu Burundi tuza tubara abasore tumeze neza nta kibazo dufite reka amasimbuka aho ngaho twumvaga dukunze igihugu cyane twumvaga dukunze inkotanyi kandi twakora zikunze koko turazikunda n'uyu munsi wa none inkotanyi n'ubuzima kuri twenshi kubacitse ku icumu umwe inkotanyi n'ubuzima nk'uko Bonhomme yabiririmbye n'undi munyarwanda ubyumva bikunda inkotanyi kuri twebwe n'ubuzima zaduhuriyeho zadukandiyeho aho tutashoboraga kwikanda zaraturamiye ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa cumi 1993 twagiye mu mupira nagiye mu mupira na bagenzi banjye umugabo witwa Rusabane Rumi witwa Rutamu tujya mu mupira ku mahoro tureba umupira wa Rayon Sports na n'ikipe nasiyonali y'u Burundi Rayon Sports igatsinda duhita tugaruka tujya ku mugabo witwa Alexis Remera ku giporoso hirya gato rya Kabeza tugezeyo ntitwamubona turamubyerera tunurira baravuga ngo hari inkotanyi ikazi yavuye Kinshasa kwa Habyarimana yamuhaye nta kandi kabari kari i Kigali twari tuzi ko bamo televiziyo ngo tujye kureba ayo makuru turavuga ngo tujye kuri Baoba niho twari dutuye natwe tuza twirukana
twinjiye kuri Baobab tugiye muri parking kuza ndiciye ku ruhande bahuza umuryango nirukanka aho televiziyo iteretse nari maze kuko twareberaga amakuru kenshi mu guhita ngeze mu hagati umwana uko ashamukiga arantangira amfata mu ipantaro arankurura ati mbwira amakuru yari cyane n'umwana w'umukobwa witwa Rosette yararokotse ho kwandegeya bari batuye mu Sagara abana barandogoye gatoya baratuvuganira minota nk'ibiri ariko babagenzi banje bancaho none umuntu arati hari umwanya twicaye mu kabingaro uwo munsi Parti Liberale PL yari yacitsemo kabiri batoye abadepite baba power uwo munsi yataretse sinzayibagirwa twasanga umusore wambaye cash officiere ya kaki afite agenda yanditseho so de parari ariko umwe twa mitsingi tubiri tuteretse hariya noneho abanyizi kugumva ari minota na cyenderewe gatunganira na babantu noneho gihe giko yarankingirije ni mfukama ku meza ngira ngo mwigize mukureho atireka mbaho umwanya arahaguruka nubwo uribaze nshaka akaboko nkakageza nkaba utaho kugera hariya ntabwo nagaruye ikibuno ngo nicare kuri ya ntebe nica nagomba kwicaraho kuko bagenzi bajye twegeranye nk'uko izo ntoki zimeze bari buryo bwanjye musabana yari yicaye hagati witwa Rutamu yari yicaye hirya ye ntabwo numvise icyaturutse sinkizi sinacyumvise kuko sinongeye kugira ubuzima ariko bari baduteze mine bakoze ubuhanga muri minuwari baje gukora bagushakisha baza kuvuga ngo nizo batega bakaziturutse bakoresheje telekomande ubwo turakuruka narahiye ndashyira mu biro si umukara nagiye nta kintu nambaye donc nongeye gukanguka nyuma y'icyumweru kuko nabaye muri suwe mugenzi wanjye yarapfuye ako kanya yarashwanya gutse sinzi niba baranamubasha no gushyingura ariko mu Rutamu turi mu modoka ya Medecin du Monde yarambwiye ngo Paulin ngo dupfe tutabonye inkotanyi sinamusubije arongera arambwira yari yambaye isaha arambwira ngo isaha yanjye hari umuhungu wayifashe mu bari bacungera nyine ariko twe turamuzi noneho arongera arambwira ngo Paulin ngo tugera kwa muganga ngo babwire ngo tugera kwa muganga ngo ntibantere penicilline kongera allergy kuri penicilline turagiye ntabwo nageze kwa muganga ntaza buri wese ari mu bundi buzima nubuye amaso umudokotera amagazi hejuru bamwe bati uyu ni Polatoya twari twakinanye umupira ku manywa tuyu ni Polatoya tipore twakinanye kuva tuyu ni Pole rero hari umudamu uri uyu munsi ariho yari rukanse ajya kuzana amaraso iyo ni akantu kari mu maso ntibuka ariko sinzi igihe aba yantereye nongeye gukanguka ndi mu mazi ndi muri alcohol mu birongero yabaye umukara nk'aya meza narahiye iyo biroze ubwo buzima nabo bayemo muri clinique muri chambre ya gatatu batarahakora kuri uyu munsi bahakoze najyaga njyayo nkajyamo nkahareba nasangamo umurwayi nkamusuhuza nkamubwira ngo ndibeshye cyangwa se nabona ari umuntu ushobora kumva tuganira nkabona narahabaye nkasa n'uhibukira narahabaye igihe kinini ndahasufurira banyima imiti ngakunyoza ndabora bakajya bonozwa n'abana nabaye muri ubwo buzima ameze nk'akana kaba muri puvezi buriya bwana ari uperimatire urumva nari umugabo ariko nabibaye muri ubwo buzima bw'amezi atatu ariko hakurya sinabitekerezaga numvaga gusa ndamira ugomba kuba ariko mu maso hari hazi hari ibikorwa byari byaratangiye gushira ariko hari igipariti hepfo akakaguru k'iburyo karaboze mu kwezi kwa 12 cyangwa kwa mbere umudokiteri w'umuzungu w'umubirigi nibwo yageze mu cyumba cyanjye hagati aho nagiye ndindwa n'abantu benshi abasirikari hari umusirikare waje bwa nyuma hari operasiyo yo kuzanyica kuko hakozwe enquete abateze icyo gisasu yandi wayikoze murambabarira yampaye amakuru ariko arambwira ati kizakurikiraho wowe ntabwo uzabaho kuko hari umugabo witwa Simbikangwa niwe warakoresheje ibyo byose ni kapiteni yarafashwe yafatiwe mu kirwa cya Madi mu Bufaransa ngira ngo arafunze so mbaho muri ubwo buzima baza kuntwara rero kujya kunshaka kuguruka ari karabose yandi iyo nza kubimenya mba kuko gukora ubuhamya nari kuza nambaye ikabutura mukabona uko kameze ariko nagiye bitwa niba mujya mubona imyenda y'abasirikare uko isa niko akaguru kanjye kameze hariho impamvu zitabye nari amabara y'abasirikare kuva ku mano kugera na hose bigeze hasanga umusaza witwa Kajangana yari atuye hari i Nyamirambo bamuhaye igipapuro cy'akaguru mu gihe akibaza ibyo haturuka imodoka haruguru ipakiye abasirikare ariko ambira nsamara sa jojo twari bibonaga twese batabara twirukana harimo abasirikare bakomerekeye ku rugamba ninjira mu shambure gutyo mu mahoko kuko hari abaganga twari tumaze kumenyana mu cyumba nari ndimo
harimo gafirwa none ga mbonera abantu banza kunsura bakanzanira amaji bakanzanira utuntu za keke noneho abaganga kazi hari barabibari hari bari baranyikundiye bakajya baza bagafata ibyo kuryaho ngaho saa sita kuko ubwo twatangiranaga mu gitondo yageranaga saa saba nta wundi mubyizi yakoraga umubyizi mu cyumba cyanjye gusa kuko nakibaga mu gihe nyine akajya bambwira amakuru rero nuko mbatumaho umuhungu witwa Denode wakoraga hano mu gipadiri yaratuye ku kivugiza n'uwo mugabo witwa Ganji wakoraga muri Pinid uwo witwa Denode yari afite ivatiri nabwira ariko amakuru meze mfite n'aya ngaya mu rugo mu bigenzi ibitaro ndanyaruka bankura mu bitaro bari baratangiye kungira icyizere nkajya banyikora mu kagare nkagera kuri cyose ku telefone ndaza gusohoka ndagenda ariko ubwo ntabankurikiranye kuko ariko inzego z'umutekano zamenye aho ndiko nagiye iwanjye igihe kimwerekeza kumenya ko ndi iwanjye baransura ariko bapanga kuzanyica hazamo umusirikare w'umujandarume witwaga nta umupolisi witwaga nta nturo ari umujandarume ati ntabwo urapfa iryo jambo yandamukije ambwira ntabwo urapfa tunahize ko wapfuye umuhungu yangiriye neza yambaye akaneke kamwe turi kuri sitade akoze mu gisuguti cye ipantaro so ambwiye gutyo umuntu w'umugabo witwa Rwagasana wakoraga muri Electrogaz Rwagasana Ernest ajya kumbwira minuwari yabaga hari imbere ari opposite ya Africana hari abasirikare ba minuwari icyo gihe baraza bageze iwanjye ariko turabona urugo rwanjye barabwira ati umuturage utuye hariya bajya kuri burigade bahabwira umujandarume wari uhari wo muri Yatuna bati hari umuntu utuye aha n'aha aravuga ngo baraza kumuhereza abantu ku buryo bandindira umutekano ariko ayo makuru akanara yabwiwe n'umuhungu wari mu maneko mu mujyi wa Kigali umunyakibungo baranamwishe nuko iyo minsi irasunika ariko noneho bazana umwajidashyiraga nibuka izina rye kereka ndege kudupfuna nari mfite wari w'umufaransa wayoboraga hariya muri kiriminoloji wohereza imodoka ya jandarume bari bafite imodoka bwa Renault 4 bwa Bleu Fonce muri jandarume kaza kuntwara iwanjye ngo bangiriye impuhwe banjyane muri kine kuko nari gifite ibisebe banjyane muri kine hanyuma bajye bangarura iwanjye ariko siko byari bimeze banjyanaga muri kiriminoloji kunyitaroza akavuga ngo ninsobanure ukuntu ngo ndi umusirikare w'inkotanyi ngo nateze igisasu ngo kigahitana abandi ngo kugigiye ntapfuye ariyo amagambo yanyibwiriraga hari umukobwa icyo gihe hari umujandarumekazi icyo gihe wakoraga n'ubu naramubonye abaye umukecuru ariko arahari ariho yararokotse kereka niba yarapfuye muri ino minsi ariko ndamuzi nuko amazina ariko bamushakira mubona nkajya mbwira nkabura icyo mubwira cyangwa se akandeba akabura icyo yambwira ariko muri ubwo buzima nabwo iminsi irimo iratambuka bapanga kungirira nabi bamenya ayo makuru mbaho muri ubwo buzima butari bwiza namwe ngo murabyumva hari igihe kimwe bantu ko bazaza kunyica n'umuryango atifungisha umugore yahungiraga ese kwambuka umuhanda akajya kwa mukuru wanjye cyangwa se turapfa yohereza abana tuzapfana iminsi igatambuka noneho mirongo cyenda na gatatu irimo irasohokamo irakwererangiye icyenda na kane itangiye nari mfite pasiporo noneho bayishyira umukobwa witwaga Jeanne Busingye n'ubu ariho yakoraga muri Abanyakenya ansabira viza ngo abanyamuryango abandi bantu twakoranaga cyangwa se bari inshuti n'abandi benshi bahundaga kuko ntacyo nashobora kumara ku itariki ya 20 umudamu wanjye yakoraga muri kompanyi y'indege yitwaga Rwanda nk'umuryango twari twemerewe kubona tike birakunda yenda nawe yari ku kare yakoranaga n'umugore w'abagosora yakoranaga n'abagore babi gusa bamuharasingaga ibintu byinshi umugabo ati uyu mugore ufite umugabo w'inyenzi ibintu byinshi ntabasha gusubira muri nanga ariko tike ndayibona kuri 20 z'ukwezi kwa 2024 saa sita z'ijoro mfata indege ndagenda njya muri Kenya njya muri Agakani ntabwo na by'ukuri nagiye ngiye kwivuza nagiye ari uko mpunga kuko ntacyo nshobora gukora ariko ndashimira mugenzi wanjye ndashimira umufasha wanjye kuko yavuze ati genda kugira ngo uzapfe nidupfa uzasigara ariko yakoze ubwo butwari kuko n'ubu ntacyo nari kumaze aho ngaho ariko nakiriwe n'abanyamuryango nakiriwe n'abanyarwanda bari muri Kenya baramfasha cyane ndabashimira pe ndabashimira cyane kandi ashima Imana 1994 birarangira ngaruka hano nk'abandi banyarwanda
ariko nze nsanga nta muryango hari iwacu barashize aho nashatse barashize abavandimwe banjye barashize mukuru wanjye bamwishe itariki ya munani nta muntu nsigaranye abo nari nzi bose nashobora guhamagara ubu naje ndi ikimuga ariko ndagumye ndatwaza aha rero abanyarwanda rubyiruko rw'u Rwanda ibi byose mvuze n'ibindi muri kumva muri no minsi n'urwango twanzwe nabo twitaga abavandimwe bacu n'urwango twakorewe n'abanyarwanda twari duturanye n'urwango twakorewe n'abari abayobozi b'igihugu aho batubujije kwiga aho batubujije pfuna rugo ndabasaba gukunda igihugu ndabasaba gukunda iki gihugu cyitwa Rwanda kuko nta handi kiri ku isi cyitwa Rwanda nta n'ikindi ni mwebwe abanyarwanda iki gihugu cyitwa Rwanda gituwe namwe abanyarwanda rubyiruko rw'u Rwanda nimwe muzagisigarana aya mateka muyashyira yanyu mu rwanya ikibi cyose cyaturuka mu kiki cy'ubuyobozi bwiza dufite twapfushije abantu abari badufitiye akamaro twapfushije ababyeyi dupfusha abavandimwe dupfusha abagabo bari bafitiye abandi akamaro benshi barahari ntabwo uri buvuga amazina yabo ariko twabuze abantu benshi beza twabuze abanyabwenge twari buze abantu bari bafitiye iki gihugu akamaro ariko Imana yashumbushije u Rwanda duha Paul Kagame tumucira bugufi njye nkunda kuvuga ngo ni Musa Musa yambutse abayisraheli yabowe n'Imana na Paul yabowe n'Imana ntabwo ndi umuvugabutumwa ariko hari ibyo usoma ukumva ukabihuza n'ibindi uwavuga rero ibyo ni ibyanjye kuva muri 90 kugera muri 90 na icyo nsaba ni iki nagize amahirwe uyu munsi muri kino kiganiro muri turi kumwe n'umuyobozi nshingwa bikorwa w'akarere ka Nyarugenge nyakubahwa hara muri stade regionale hari nabande bahavuga uyu munsi twakinira umupira uyu munsi twakinira ibintu byinshi ariko hakwiye kwikimenyetso ko hakorewe ibibi byinshi bikandikwa hariya kuko amazina twayahashyira niyo hagize izina rimwe ry'umuntu baba wibuka ariko hari ahabereye ubwicanyi bubi cyane bahiciye abantu benshi ikindi nkunda kuvuga iteka muri uyu mwaka mu buri mwaka muri ka Kigali hariya dufite abasirikare b'iripotinze bemeye gukorana kuvuga amakuru ku byakozwe barayoborwaga icyo gihe ariko babaye intwari bitandukanye n'umwanzi uyu munsi barahari babaye hariya bakwiye gutanga temunyaje ibyakorewe muri ka Kigali muri ka Kigali hari irimbi haguye abantu benshi hiciwe abantu benshi abatoya abakuze abanyabwenge hari ahantu hateye ubwoba hakwiriye kugira ikindi gikorwa abashakashatsi bakadufasha murabibwira amasengo uhagarariye ubuka turavuga gusa nanjye ndavuga nawe aravuga n'abandi baravuga n'abandi bazanywe ariko ibyo bintu bikwiye kumvikana icyo dusaba rero uyu munsi wa none bitasoze mwanya uhagije sinavuze ibindi kuko twabonye byinshi ariko ndashima mfatanyije ibiganza byanjye ndashima ubuyobozi bwiza bw'iki gihugu ukunda abanyarwanda butavanguye ukunda abanyarwanda butarebye ko ari mugufiya cyangwa ari muremure nk'uko byahozeho mbere butarebye amazuru y'umuntu batakubuje aho uturuka iyo nza kumenya ko nza ahangaha ari kubazanira nk'abereka permis de residence nahawe muri 93 ubwo kuva ku ngoma ya Kayibanda kubwa Habyarimana abantu bafataga uruhushya rwo gucumbika iwabo mu gihugu cyabo ndayifite n'umushaka mumbwire ejo nzayikora nyibereka handitseho iki handitseho umwirondoro w'ababyeyi bawe n'ubwoko bwawe umugutu cyangwa umutwe mutuke byanditseho nimwumva amacakubiri twabaye abanyarwanda bavandimwe bana b'u Rwanda mbatuye iki gihugu muzagikunde mu kigiri cyanyu uko musenga mu gitondo saa sita nimugoroba ababyubahiriza musenge musengera iki gihugu dufite igihugu cyiza nsoze rero ndagira ngo nk'ubutumwa bacitse ku icumu aho muri bose abakurikiye radiyo abakurikiye televiziyo mukurikiza amabwiriza mwubaha amabwiriza muhabwa n'igihugu nari ndaha amasengo aravuga ngo byaba bibabaje twumva bacitse ku icumu wazize coronavirus kandi baratubwiye uburyo tuyirindamo ni ugukaraba intoki tukaguma mu rugo tube ijwi ry'abayobozi batanga iyo mesaje tujye tuyitange mu midugudu dutuyemo tuyitange ku mbuga twandikira hafite telefone tubikwize hose dusabe abacitse ku icumu bagume hamwe mubereze gahunda za leta ariko muri rusange dusaba n'abanyarwanda kuko televiziyo ntabwo irebwa n'abacitse ku icumu gusa irarebwa n'abantu benshi bayikurikiye murakoze kugira amahoro y'Imana urakoze cyane ni muzehe
arakoze cyane nyuma y'ubuhamya navuga butoroshye ninzira itoroshye umuyobozi cyangwa ikorwa geze kubigarukaho avuga ko ari urugendo rw'umusaraba iyi ninzira y'umusaraba nabivuze ko n'ubuhamya bwatwara igihe kinini cyane ariko agerageje kutunyuriramo mu gihe gito gishoboka ubundi byagombye kumara nk'umunsi wose turagushimiye cyane ndetse anasoje wongera no gutanga ubutumwa usaba urubyiruko nk'abanyarwanda bubaka iki gihugu cyacu abayobozi b'ejo heza hazaza bamwe banavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda batari bazi amateka cyangwa batarayasobanukiwe neza ariko ngira ngo mu buryo banyuzemo murabyumvise ntabwo byoroshye nta nubwo byari byoroshye ariko kandi ni hamwe n'Imana byose birashoboka yongeye kugaruka ku muyobozi mukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa Paul Kagame urebira abanyarwanda ndetse umwe mu bari barangaje imbere ingabo zabo zari za RPA cyangwa se RPF inkotanyi zabohoye iki gihugu ari nazo zatumye dushobora kugira nyina barokoka kuko ngira ngo ntabwo byari byoroshye ahari iyo atatugoboka ntabwo tuba dufite u Rwanda rumeze gutya cyangwa se rugeze anga ngira ngo rero pole twagushimira urakoze cyane ndetse gutanga ubutumwa buhamya n'inama ugiriye ndetse by'umwihariko ku muryango nyarwanda ariko umuryango nyarwanda muri rusange kumwihariko ku barokotse jenoside kubakangurira n'iyi gahunda yo kurwanya icyorezo cya coronavirus hari nacyo cyabaye inzitizi cyangwa se intandaro yo gutuma tutibuka duhuriye hamwe kugira ngo umuntu ahumurize undi bari kumwe abone ko ariko biganiro nk'ibi n'ubutumwa nk'ubu bukomeza kubaka abacitse ku icumu burakomeza gutangwa kandi murabivuze neza amasengo rero ngira ngo ntabwo twavuga byinshi ahubwo twashimira Zepole noneho umuyobozi urumwe mu barokokiye hano Saint Paul cyangwa Saint Famille hano mu mujyi Saint Paul ndetse turaza kwakira undi mu ndi nawe uduhuwa buhamya mwitura hamwe nawe kugira ngo tugende dusatira umusozo tugiye gufata akaruko gatoya ubwo ari Masengo ndetse na Saddam numwe mu barukocyano nanone mu karere ka Nyarugenge bafite ubuhamya bukomeye nabo ariko muri bitwihanganira nyine turagenda tuburezima tubuvuga mu ncamake kuko ni bwagombye kumara umusozo nkuko nabivuze ariko kugira ngo n'izindi gahunda zize gukomeza kandi nabo kuba babuteguye mu buryo burezimye cyangwa se bw'incamake turabushishikariza nabwo kubukurikira mu kanya gato nyuma y'umunota umwe kukaruka tugiye gufata iyi ni BTN TV twibuke twiyubaka turimo turibuka ku nshuro ya 26 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda asigaye twabashimira tugashimira by'umwihariko Muzehe Pole mukomeze n'undi munsi tuzabiyambaza kugira ngo badukurikiye niho ibiganiro biri kubera nta wundi buryo kugira ngo bakomeje kugenda barushaho gusobanukirwa ngo nizere ko muzaza mukakomeza kugeza aya mateka ku banyarwanda ku baturarwanda by'umwihariko ku rubyiruko bamenye igihugu cyacu kivuye aho kigeze naho kirimo kigana ko aho kigana ni heza kandi ni ukwihangana no gukomeza nyine imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ndetse n'ababuze abo bagakomeza kwihangana mwakoze cyane murakoze cyane reka kubanga bw'ibyuma dufashe dufata akaruko gatoya noneho tugaruke no ku bundi buhamya mwumvise ko twari mu 1990 kugeza mu 1994 noneho tugiye gukomeza ubwo Masengo araza kudufasha ndetse na Saddam tugiye kwakira mu kanya noneho twinjire neza noneho mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi nyirizina ntibyari byoroshye cyane naho mwumvise ko jenoside yateguwe abajya bapfubye cyangwa se bahakana ko itateguwe kuko urumva kuva wiyahere mu 1990 ariko cyo nubwira mu 1959 ntabwo twagiye guhera aho ngaho ibiganiro nk'ibi bizakomeza ariko dufata akaruhuko turagaruka mu kanya okay rakoze cyane Trezor ndetse na Janvier kubanga bw'ibyuma badufashije gufata aka karuhuko kugira ngo dukomeze n'ubuhamya tunashimira cyane Muzehe Pole umaze kutugezaho ubuhamya twahire mu 1990 kugeza 94 reka noneho dukomeze n'ubundi buhamya butandukanye turimo turibuka ku nshuro ya 2026 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka wa 1994 uyu ni umwanya twafashe kugira ngo tubagezeho ubuhamya butandukanye bwa bamwe mu barokotse jenoside
jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda banyuze mu nzira itoroshye inzira y'umusaraba inzira y'inzitane aho bitari byoroshye kugira ngo umuntu arokoke kugira ngo umuntu abakiriho kugera uno munsi ariko kubera ingabo zose za RPF inkotanyi zagize uruhare rufatika kandi rugaragara mu kugira ngo zihagarike jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ubu ni ingabo z'igihugu zabikoze tanashimira cyane zari zirangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame reka rero amasengo y'umwamaze kumenyera ko twari kumwe mu masaha yose atambutse cyangwa se yise dutangirana umuyobozi wa Ibuka mu karere ka Nyarugenge reka nakire mugenzi wanjye wundi turi kumwe hano uje kuduha ubuhamya ufatanya na masengo mwibwire abadukurikiye tuno bahikaze muri studio za BTN TV urakoze cyane nitwa Gasasira Jean Marie Maurice banze ku izina rya Saddam Maurice rero cyangwa koko wakuze ku izina rya Saddam tubaye ikaze kandi dukomeje nyine kubihanganisha muri rusange kimwe n'abanyarwanda twese turi muri gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 2026 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu gihumbi kimwe 1994 tugiye kubana mu buhamya ni inzira itoroshye ni ubuhamya bwafata igihe kirekire ariko tuza kugerageza nyine uburyo tuvuga mu buryo bw'incamake nubwo bitoroshye ntibiba byoroshye kugira ngo umuntu kuko byose ni ingenzi kandi nibitwubaka ureba kugira ngo ucemo igice hano ukaba umurika simbuke hano ugasanga none handi mateka yagombye gufasha abanyarwanda batura Rwanda gufasha abadukurikiye kugira ngo rusho kumenya amateka ariko turagerageza kubikora nta kundi ubwo uragenda wungikanya na Masengo umuyobozi wa Ibuka yaramaze kwitubwira ko yarokokeye Saint Paul hanyuma Saddam yarokokeye muri Saint Famille urumva hari hegeranye n'ibintu byakorwaga byinshi byabaga tubihuriyeho akenshi ndetse twari dufite abapadiri babiri batandukanye twari dufite Padiri Celestini Hakizimana ubu yabaye musenyeri ku Gikongoro na Cyangugu noneho ba Saddam aho bari bari bakaba bari aho padiri wabo yitwa Munyeshyaka Wenceslas we akaba yari interahamwe ruharwa n'ubu ngubu ni padiri mu Faransa rero amateka yenda gusa Saint-Famille na Saint-Paul niyo mpamvu tugiye kugenda mwungi umwe afashe undi yari kureka tubanze dufata iminota nka 15-20 reka duhere kwa Masengo nka nawe perezida Ibuka hanyuma Maurice uzi ku izina rya Saddam araza kwita nawe ukomeza indi minota ingana nk'iyo ariko bitabujije ko urumva na hantu hegeranye kubaza Saint Paul kubaza Saint Famille nk'uko Masengo amaze kwivuga haregeranye abahazi mubona ko hegeranye ngira ngo buriya mu bihe bitari byoroshye umwe yashoboraga no gutakunda byumva ibyo yicara ubuzima barimo bakorera undi cyangwa se ubugome barimo bakorana ashobora kubyumva ariko ntakundi reka duhere kuri Masengo murakoze umunyamakuru Celestin urakoze kuba uduhaye uburyo bwo kugira ngo tugeze ku banyarwanda no kubacitse ku icumu by'umwihariko bari mu mago yabo bakurikiranye televiziyo ya BTN kugira ngo tubagezeho ubuhamya bwacu muri make ya rero nkuko igihe nyine kitarimo kutwemerera kuvuga ibyo byatubayeho ubundi ni igitabo umuntu ashobora kuvuga umunsi wose ariko turagerageza kuba brief ndaturuka gatoya imbere ya genocide imbere y'itariki ya 7 1994 ngira ngo mbanze ngaragaze isura twari dufite hamwe n'abandi banyarwanda kuno twabanaga n'abanyarwanda mu byukuri Mze Paulin yagiye asobanura inzira y'umusaraba yanyuzemo natwe rero ubwo ngubwo kuva 1994 kugeza 1994 natwe hari inzira y'umusaraba twabaga turimo twihishe muri PL wa mugani kuko PL niyo yaduhaga ubwisanzure niho umututsi yajyaga bakaba bamwemera bakemera ko aba mu partiza wabo rero hari urubyiruko rwa PL hakaba habaga hari urubyiruko rwa PSD hakaba n'urubyiruko rwa MDR rwitwaga ba JDR kugeza ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 twari twunze ubumwe ndetse nta n'umuntu wajya kutuvogera njye na Saddam dukomoka hamwe hano mu cyahoze ari Rugenge mu murenge wa Rugenge ubu cyabaye murenge wa Muhima na Rugenge byari yunze bintu ku murenge wa Muhima tuvuka ahantu hamwe rero atuye avuka hafi yaho nanjye mvuka twese turabana bavukiye muri uyu mujyi twize Sainte Famille abaduhemukiye n'abana twiganye kubera yuko bari batuzi kuva ku mano kugeza ku mutwe bazi n'imiryango yacu bazi ko turi n'abatutsi impamvu bari bazi ko turi abatutsi leta yabonye uburyo bwo kugira ngo ibumvishe ubututsi bwacu
buriya hari ikintu hari ikintu tujya duha gaciro kuva mu mwaka wa mbere kugeza nyine nize kugeza mu mwaka wa munane buri mwaka twarahagukaga mu ishuri umwaka utangiye bakabaza ngo abatutsi nabaye abahutu nabaye kirya kintu kintu ibyo byari bigamije kugira ngo ya tariki nigera ya 94 byandi bapangaga kuzica abantu ntazagira umuntu mbeshya ko ntari umututsi nawe hatazagira umuntu uza kugusagarira kuri akuri umuhutu rero twari tuzwi abatutsi bari bazwi n'abahutu bari bazwi rero ariko 1993 hari ubumwe twari dufite muri quartier wacu mu Kiyovu na ba JDR na PCD impamvu mbagarutseho nuko ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 1994 ubwo uwo bitaga umubyeyi wabo Habyarimana yari yaraye indege ihanuwe baba bavandimwe twitaga bavandimwe twagiye kwiyambaza kuko twabonaga noneho umwanzi yabaye umwe tugiye kwiyambaza batubwira yuko ntacyo tukivuze kuko twari twishe umubyeyi wabo biradutangaza cyane wa muntu twagiye interahamwe zajyaga ziza guteza umutekano muke muri karitsiye tukafatanya kurwana na nizo interahamwe uwo munsi kuba batwisubiranye n'icyo kintu nyine cyatumye ubwoba butangira kutwinjira mu byukuri rero twasubije inyuma ibitero byinshi dufatanyije nabo ba JDR na PCD bakaza bakarimwe na mwe bakadutera amagrunedi natwe twari dufite amatopito tukabarasa tukirukana igitero kikagenda ku buryo iwacu hasaga nk'aho interahamwe zitigeze zihigarurira mirongo ubwo rero ubwo Habyarimana indege yari yahanuwe ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 94 muri icyo gitondo intero yari imwe bavugaga yuko tugomba kujya ku mabariyeri umuntu ahaturiye ku muhanda akajya kuri bariyeri nisanze rero ndi kumwe n'abana bo muri quartier sinzi icyo bambonagamo sinzi ubutwari bambonagamo abana bo muri quartier abana twanganaga icyo gihe bose baje baraza duhurira kuri bariyeri imwe mu minota mikeya tugiye kubona tubona interahamwe zivuye gusahura turabafata twari twumvaga ko nyine ntabwo twari twakamenye neza ikigiye gukurikira interahamwe turazifata tuzicaza hariya turabakubita tubambura n'ibyo bamaze gusahura ku muturanyi aho ngaho tubisubiza kuri uwo muturanyi iminota 5 itari yacira haba haje imodoka y'aba GP irazi tubaza ati muri bantu ki mugabo twari duturanye witwa Ruhutura Inyana ati turi abatutsi n'abahutu mbona aba GP barasetse muri pajero y'umweru barakomeje mu gihe tukirimo kuvugana none baba za nteramwe twakubise tubona zirimo kumanuka ahantu hirya nko muri metero 100 bazanye imbunda na imbunda nshyashya baba bavandimwe b'abana b'abatutsi twari turi kumwe bose umwe yaciye ukwe n'undacukwe nuko twatatanye n'abo bana cyakora hari uwo tujya tubonana muri abo bana twari nk'icumi ariko hari umwe wabaye umupolisi ukomeye harakomeye muri iki gihugu niwe twari turi kumwe we niwe tujya dusubiramo ayo mateka yacu ubwo rero uko yagiye nanjye niko nagiye nahite ko impanuka niruka nkanihisha mu rugo bari batatanye nabo buri wese yagiye gushaka aho yihisha ndamanuka ndagenda nihisha inyuma toilette baza banyirukankana aho bazantera hamwe nabo bari bavuye guhuruza baraza bazenguruka mu rugo baravuga ati sinyenzi nyuze hehe mbareba ariko hakaba hari akana gatoya kandebaga karavuga ngo singuriya nahagaranye na nyina agakubita urushyi ndebe baravuga ngo juvuga ibikureba ha mwana we ariko imana y'u Rwanda zantera hamwe ntizumva icyo umwana avuze barakata baragenda ubwo rero nabonye ko ibintu bikomeye njya nimugoroba uwo mugoroba njya gushaka ba bantu bo baba PCD na MDR baba ndi twafatanyaga kurwanya interahamwe zajyaga zitera muri quartier njya mbageze imbere numva batangiye kumbwira ati mwishe umubyeyi ubwo hari nijoro nka saa mbiri z'ijoro mwishe umubyeyi ntacyo tukivugana namwe ibyo bintu koko murabivuga murabyemeza mwebwe abatutsi nahubwo murashaka natwe kuzatumara mwishe Habyarimana kugira ngo umuntu ukuntu mutumara avuga noneho bya bintu byakomeye ubwo naragarutse nihebye ntabwo nzi ahantu umuntu wanjye ari nta muntu n'umwe wanjye nzi ahantu ari ubwo nibwo natangiye kwihisha ndagenda njya ahantu ku bakombozi haruguru y'iwacu barankundira ninjira mu nzu yabo banshyira muri purafo umunsi wa mbere ku munsi wa kabiri purafo iranshyuhira saa sita na 45 saa saba iranshyuhira
ibyuya birabira ntabimenyere ndamanuka ndagenda nicara ku gitanda igiye nice ku gitanda aho ngo nyine mvuye muri plafond amanutse kuri garderobe nicara ku gitanda noneho intera hamwe byiri ntago bari baje kwica bari baje gusura iyo famiye bahita ko bareba babona inkweto zanjye burya rero abantu duturanye tuba tuziranye nabo izo ntera hamwe n'abantu twari twararera umwe twakinana gumpira izo nkweto bari bazize bahita babwiye famiye bati Masengo ari hano twari twamubuze Masengo ari hano famiye iravuga iti Masengo nta uhari rwose bati nitumubura mwebwe birabamerera nabi akuko bavugaga narabyumvaga kuko baza nahite ko nzamuka niruka nkansubira muri plafond nsiga inkweto noneho bakomeza kudiskita mbumva baba baragiye nko mu minota 20 baba bagaruka nyine noneho igitero gikomeye pepepepe baraza babwira iyo famiye bati muduye Masengo twamenye ko ari hano inkweto ze ziri hano bati rwose ziriya nkweto ni z'umwana wacu nuko bisaba ati oya izi nkweto turazizi ni za Masengo ubwo ndabumva igitero urugo barugose imbunda bategereje gushaka kunyica noneho burya rero umuntu utazapfa hari sinzi uko Imana igenda ikingurira inzira umuntu ubwo aho muri plafond nari ndimo nkurura itafari rya rukarakara mbona rirakururutse nkurura n'irindi rya kabiri ndarukurura nditereka muri plafond nkurura irindi itafari rya kabiri nditereka muri plafond noneho ninjira muri plafond yo kwibaraza ninja muri plafond yo kwibaraza barakomeza baravuga bati Masengo nitumukura hano namwe turabica bati mutwice rwose abo bantu rwose ndabashima babaye intwari binjira muri plafond binjiye muri plafond barareba binjiyemo neza neza nkimara kugera kuri plafond yo kwibaraza noneho kuri ya plafond yo kwibaraza iyo urumva ko nahuragane nibati ariko iryo bati sinaryumvaga gusa nari ndimo kubira ibyuya ariko mvuga indi nubundi isaha yange yageze ngiye gupfa hanyuma binjiramo barareba ntibaromarika ko ya matafari abiri ya rukarakara nakuyemo ntibaromarika ko arambitse muri plafond barambura baragiye ya famiye irambwira iti rero Masengo ibintu byakomeye urumva turarukitse iyo bakubona natwe bari kutwica nukureba ukuntu ugenda muri Saint Paul hari abatutsi bagiye kwihisha nawe ureba ukuntu bigenza narabyumvise rwose nimugoroba nka saa mbiri ndahaguruka ngenda ndeba babandangirana mu bariyeri ari nahagera nkagenda nkaca mu rugo rw'umuntu nkabanza gutuza ngo numve ko hari ikintu gikoma ndagenda kuva mu Kiyovu kugera muri Saint Paul nazamutse saa mbiri ngera muri Saint Paul saa 11 za mu gitondo nsanga muri Saint Paul ubuzima ni nahageze kuri 13 z'ukwa kane nsanga ubuzima abantu baracyoga Padiri Celestine arabagaburira harimo nk'abantu 170 nanjye njya ndagenda ndoga nari maze igihe ntoga ntangira kujya kuryama ahantu dushamburete nk'abandi ubwo rero abantu bakomeje kuza muri Saint Paul bigeze igihe tuba benshi cyane ku buryo leta yagiye kudukupira umuriro n'amazi kuri 15 z'ukwezi kwa kane hari igitero cyayobowe na Munyakazi muri wenda Saddam arakizi igitero cyayobowe na Munyakazi na Renza Tarisisi bazanye amahiriki abiri imwe yari yanditseho ngo komine Nyarugenge iy'umweru ni mutuku baraza batwara abantu muri Saint Famille harimo mukuru wanjye wari imfura iwacu witwa Rwigamba harimo abitwa Hitayeze Emmanuel twari duturanye harimo abitwa Karemera ari batwara abantu benshi baramanuka bageze kuri peyaje bakazajya bafata umuntu bakamwica bakongera bakamanuka bafata umuntu bakamwica none baza kuza kongera kuba sinzi uko bazanye ikamyirazi iraterura ibajyana ahantu bita muri CND wenda turi buze kuhagarukaho kuko iyo CND irazwi cyane twataburiyemo abantu barenze 600 tubashyingura ku gisozi ubwo kuri 15 rero gitero cyo muri Saint Famille tuba turacyumvise twebwe ubwo aho turi ubwo bwatwishe kuri kundi wa gatanu kuko icyo gitero cyabaye le 15 le 22 z'ukwa kane noneho haba igitero ngo cyo kwikiza ibigunda ahantu hose noneho intaramwe zo kimicanga zo kimisagara zo kumuhima zo ahantu hose ziza gukora isuku muri iriya shyamba baza ariko objectif bara kujya kwica abantu bo muri sera hari hagati ya Saint Paul na Jok haba
ikigo cy'abapadiri bera ahantu bigira indimi nyine kugira ngo babashe kwigisha ijambo ry'Imana muri Afrika. Sera ni Centre d'apprentissage des langues africaines niko nicyo bivuga. Bagezemo kitero cyari kiyobowe na munyakazi narenzaho na padiri munyeshaka wese Silasi n'izindi ntaramwe ziyari zaturutse aho hose baraza barinjira bafata abantu barenga 70 babapfukamisha harya muri harya mu mbuga yaho barababeshye ko bagiye ku babajyanye ku kubabaza ariko bari buze kubagarura babatwa barabajyana babageza kuri Kigali noneho barabagarura baza kwica harya aho ngo twaze tuvuga muri CND nanone barabica babajugunya muri ibyo byobo ngo hari kuri 20 na kabiri hari kwa gatanu ku kuri 24 z'ukwezi kwa kane hari abasirikare buriya umuntu wo muri Saint Paul iyo mbivuga ahita rakwabyumva twagiye kumva twumva haje abasirikare bageze nko kuri 5-4 baraje barasa Saint Paul byende ariko byo kwirasa pe barasibira hure barasa ariko nta muntu barimo kurasa bararasa barangije babwira abantu bose aho ngaho twari twishe twe tumaze kugera mu 1000 bati mwese mumanuke mujye kwicara muri ya hano hasi ahantu twitaga imbere ya conference ni n'udusare twari dufite amazina bicaza aho ngaho noneho iyo mbivuga rero umuntu wo muri Saint-Paul ahita kwamenya icyo gihe baravugaga ngo amaranga muntu yanyu noneho bakavuga bati umuhutu ninde wakwerekana iranga muntu bakakwihorera babona uri umututsi bakavuga ngo wagiye tujye tuvuga ngo wagiye ni igitero cya wagiye bafata abatutsi nyine harimo n'abahutu bahunze bari bafite ubwoba nabo bari barigaragaje muri ya mashyaka d'opposition nabo bakeya batarenze 10 bo barabashyira hariya abatutsi babashyira hariya barangije bati ubu ni ukubica ariko njyewe nkuko nababwiye na ntabwo namanutse muri abo bantu njyewe hari njyewe n'uwitwa Serme na Dominique ni impanga badushinjaga ko turi abaretona b'inkotanyi ngo tubazaga bavuga ngo turashaka abaretona b'inkotanyi kubera iki wenda hari abari baratubonye muri CND abo ba Dominique yakoraga muri Minitransco afite icyombo cya kindi usko Minitransco niba barashinzwe imodoka za leta noneho bamufatanya icyo cyombo bati nicyo avuganagaho na bene wanyu bamwita muri retona gutyo bakaza bakavugira muri Saint Paul bati nitutabona retona Masengo retona Serme na retona Dominique ntago tuzigira duhagarara kuza gutwara abantu banyu hano tuza ngo tujye kwica ubwo rero uwo munsi njyewe hari ahantu hari umuhungu witwa hano mu njamene witwa Musema Remy akora muri Tigo we kubera ukuntu yumvaga arimo kumpiga yaraje arambwira ati ngwino nkwereke ahantu twihisha koko ntakubeshye nyuma ya jenoside nasubiyeyo kugira ngo ahantu yihishaga buri munsi nasubiyeyo kugira ngo mpihishe birananirana ngira ngo muzi ukuntu iyo ugeze azamuka muri etaje ukuntu ama esikariye azamuka twabaga twihishe mu gaprafo kaho za esikariye ziri kugerayo rero ntabwo nababwira ukuntu twageraga ariko twajyagayo buri munsi njye na Musema na Dominique buri munsi uwo munsi bashyize abantu hasi muri wagiye muri icyo gitero twitiriye wagiye umusirikare umwe araza amenya umukobwa umwe ubwo urumva twabaga turi muri twebwe aho twihishe ni hejuru muri plafo amenya umukobwa umwe ngo ni umunyakibungo warucumitse muri joke aramufata akaboko aramuzamukana bajya kwicara muri hejuru aho twabarebaga noneho hafi yacu umukobwa arambwira ati niko kana abantu b'Imana murabashakaho iki koko nahitiye ko mbyumva rwose umusirikare yarambwiye ati ntabwo tuje kwica abantu turashaka amafaranga kandi batubwiye ko hano hari abatutsi bafite amafaranga undi ati ni amafaranga undi ati reka ngende reka tumanuke ngende mbabwiye bashake amafaranga mwe kubica barongera baramanukana wa musirikare baramanukana baragenda noneho babwira abantu bashaka amafaranga barayakusanya amafaranga bamakeye bati turabica ubwo ariko abasirikare bari baje bari bamaze kurasirwa kwirebero batsinzwe noneho bari mu rwego rwo guhunga ariko mu guhunga bashakaga impamba padiri rero Celestine nyakugira Imana abaraje ati rwose icyo mushaka turakibaha cyose ariko mureke abantu b'Imana muri twa dufaranga bambuye impunzi na padiri Celestine aragenda nawe abahutundi dufaranga baba baragiye
ubwo rero ubwo twategereje iteriki ya gatano z'ukwa gatano ubwo batubwiraga kwa Habyarimana Habyarimana bazamushyingura ro 5 z'ukwa gatano noneho akaba icyo gitero kizino kizaza kikaturangiza iyo tariki yarageze inkotanyi zikaza umurego noneho bibagirwa kuza kwica abantu kuko intambara yari ishyushye ndabyibuka hagati nko kuri 25 z'ukwa gatano 23 gutyo nibwo twagiye kubona tubona mu gitondo cya kare tubona mablende abantu barimo kuzamuka aho ngaho kuri sera iyo twabaga turi muri Saint-Paul twareba kuri muhanda kuri peyaje tubona barahunza abantu benshi noneho abantu baza kutubwira bati ikigo cya Kanombe cyafashwe twakomeje rero kubaho gutyo tubaho nabi bakaza hari n'ikindi gitero bigeze kuza kutugabaho noneho basanga ntihishuwe munsi ntajya aho ngaho kuko najyaga yo nga byara ibintu bikomeye bamaze kubamenya ntabwo bahamenye ntabwo bahamenye ahubwo ntabwo munsi nari nagiye navugaga nti munsi ntibaza noneho igihe cyo kongera kurira nsanga barangije kutugota nsanze barangije kutugota rero mba oblige kugumana n'abandi bazana liste barasoma baravuga Lietona Anselme Lietona Dominique noneho bangeze bavuga ngo Lietona Malengo bafite ntabwo uwari wanditse liste R S yayigize nka R ubu yanitwa muri